ubundi ikibazo cyari hagati ya Qatar na Dubai wajya hehe ku bijyanye n'imirimo yaba y'abantu bari especially abatari qualified, kuko ubundi ugenda atari ukuvuga ngo ugiye muri domaine yawe non skilled labor, ubwo nibo turi kuvuga non skilled laborers. Ubu ngubu ahantu hari amahirwe y'akazi, navuga ko ari akazi kazima. aka kanya ugiye kutugereranyiriza ibihugu byombi by'Abarabu. Ese umuntu uri hano hanze aha ashaka kujya mu bihugu by'Abarabu, ni ikihe gihugu yajyamo hagati ya Qatar cyangwa se Dubai? Twagiye ku muntu mbere na mbere kanongere mbasuhuze, mbaha n'ikaze none kuri Bumuntu Empire. Yego. Nje nabaye Dubai, ubuzima bwa Dubai bwo bimaze kubumenya, ndetse nibandaga muri context y'akazi kahakorerwa. Ntabwo nituvuga ku bucuruzi cyangwa ku zindi factor ushobora kuza kukubwira ati wajya Dubai, ariko ndakeka umbajije mu ruhande rw'imirimo, aho umuntu ashobora kuba yajya akabona amafaranga nk'uko aricyo tugenda dukurikiye. Hari amahirwe menshi y'akazi, ndetse akaba ari akazi katarimo scam, ni Qatar. Njye impamvu nkubwira Qatar, mfite abantu banjye benshi, mfite umutipe witwa Valence, ariyo anashakira abantu amaviza, ari Qatar, ibyo arahari pe. Nanjye njye kujya Dubai yarambwiye ati ngwino Qatar, ariko cya kizakubaho nyine utashobora gucika, haboneka umutipe uri Dubai ati ahubwo wapi, Qatar ni habi, ngwino Dubai ahubwo. Urumva Valence umuvandimwe nsa n'umuciye amazi, mu kumuca amazi nisanga Dubai muri bwa buryo nagiye mbabwira nyine nisanze. Urashe ku ntego rero, ugiye kutunyuriramo vuba vuba na yahe mahirwe ari buri buri gihugu, ni kimwe kirusha ikindi. Icyo ubundi ikibazo cyari hagati ya Qatar na Dubai wajya hehe ku bijyanye n'imirimo yaba y'abantu bari especially abatari qualified, kuko ubundi ugenda atari ukuvuga ngo ugiye muri domaine yawe non skilled labor, ubwo nibo turi kuvuga non skilled laborers. Ubu ngubu ahantu hari amahirwe y'akazi, navuga ko ari akazi kazima, ni muri Qatar. Impamvu ari Qatar ho ubundi reka nongere nibande kuri Dubai. Impamvu akazi k'aba unskilled laborers ari kabi ni ikiyede, mu ijambo rimwe ni ikiyede. Impamvu ari ikiyede, abantu bose bari non skilled iyo bagiye Dubai bakora ikiyede, cyangwa hari indi mirimo bashobora gukora. Impamvu mvuga niba hagiyeho nk'abantu, reka tuvuge abantu igihumbi ari Dubai, muranyumva, abantu 1000 bagiyeyo 800 bisanga mu kiyede. Njyo impamvu uvuze ngo abantu 800 bisanga mu kiyede ni ihe mpamvu. Dubai baracyafite projet yo kubaka izarangira muri 2030, si turi 2026, basigaje imyaka 4 yo kubaka. Kandi tukiri aho, amaviza ari gutangwa ni amaviza yo mu bwubatsi. Amaviza ari gutangwa ni amaviza yo mu bwubatsi, yego, n'amakontara nayo mu bwubatsi. Ndetse ugasanga kontara nyine banditseho akazi keza karyoshye, ariko nyine kari muri domaine y'ubwubatsi. Yego. Rero niyo mpamvu wisanga mu kiyede. Abantu cyane cyane abakomoka muri Afurika, si kuvuga nabi wenda abavandimwe bari hariya, ariko iyo babona nyine ukomoka muri Afurika, niyo yaba viza yawe yanditseho ibiki n'ibiki byo kubaka, ubustiri fixa, gusiga irangi, ntabwo bikubuza kwisanga mu kiyede. Ni ukuvuga ngo ni ikiyede kiri Dubai, nicyo gikenewe abantu kubaka kuri Dubai kuzarangira muri 2030. Niyo mpamvu nkubwira uti imirimo y'aba unskilled labor bajya Dubai, ibiri kuri kontara ntabwo bikurikiza, ahubwo umurimo uhari ni umurimo w'ikiyede. Noneho tubwiye noneho no muri Qatar, noneho hari akazi kameze muri Qatar. Akazi kahari akenshi ubundi umuntu, nubwo tuvuga ngo ni imirimo y'aba unskilled laborers, muri Qatar hari akazi kagera muri kabiri, ntabwo bavuga ubuzi bubiri, ndakeka tuzi tugera muri tubiri. Hari utuzi tugera muri tubiri umuvandimwe uriyo yagiye ambwiraho dushoboka. Yego. Ubundi tuzi dushoboka Qatar ho ubu tuvugana, Qatar ho kubaka bararangije kubaka
by'igihugu nyine byo kuvuga uti ni projet y'igihugu. nta kiyede gihari. Nta kede ubu tuvugana kiri Qatar. Noneho Nyine ntabwo habura uwubaka, ariko ntabwo bivuze ko ari projet y'igihugu wenda izarangira mu mwaka runaka. Bo bararangije. urashe ku ntego tunyuriremo tubwira ati Qatar bimeze uku nguku, Dubai bimeze uku nguku, kugira ngo abantu babone amakuru vuba vuba. Yego. Qatar uko bimeze, akazi kari ubu ngubu tuvugana ni akazi ko gukora muri coffee shop. Ubwo ntibisaba kuba umuntu yarize barista. Natangiye ntuvuga ati ho ashobora kubyita unskilled labor, ariko Ni semi skilled labor. iyo ni semi skilled, kuko nubwo wagenda utabizi ugeraho bakaguha amahugurwa y'igihe runaka. Ntabwo rero bisaba ko nyine ubaye uri mu gihugu warize barista ni byiza kurushaho, ariko nanone ubaye utarize barista urahagera bakaguha amahugurwa y'igihe runaka, ushobora kuba ari ukwezi kumwe, amezi abiri. Ni ukuvuga ngo ushobora kuva hano utazi no gukora kofi, ukajyaho ukabanza bakanagutraininga, niko ushatse kuvuga. Baragutraininga. Ikindi gihari ni ubusekirite. Ubusekirite bwo gusaka abantu ku masoko cyangwa gucunga ibipangu by'abakire. Yego. Ubusekirite ushobora kuba ari nko mu isoko, ari no mu mahoteli runaka, nyine ukaba umusekirite. Bino bisanzwe nyine nka isiko yo mu Rwanda. Qatar umurimo w'ubusekirite urashoboka cyane nyine uri mu murimo ubundi ugira abantu benshi. Umurimo wa barista ugira abantu benshi. Iyo niyo mirimo igaragara nyine muri Qatar. Niyo mpamvu iyo umbajije uti ese wajya Dubai cyangwa wajya Qatar, nkurikije nanone ubusikama buba Dubai. Dubai ni isoko mpuzamahanga. Dubai irimo abanyamahanga benshi. Noneho umuntu ushaka kugusikaminga yifashisha izindi kampani nyinshi zikorera muri Dubai, akwereka ko ariho yakuboneye akazi, kandi ako kazi katashoboka. Ariko Qatar ho nabonye ibintu byabo biciye mu mucyo. Ujyaho nyine uzi neza ko uri umu free agent uri kwigenga, cyangwa se ukajyayo uzi neza akazi ugiyemo. Niba ari barista uragerayo, barabimbwiye abariyo n'ubu turacata, ugeraho nyine akaba ari barista, ariko ukabanza ugafata mu mahugurwa y'amezi runaka. Mu gihe Dubai bakwandikira ati ni barista, ariko ugahagera ukanyura mu kiyede. Mu gihe Dubai bakwandikira ati ni gukora muri supermarket, ariko ugahagera ukajya mu kiyede. Mu gihe Dubai bakwandikira kuri visa ati wowe uzakora mu bwubatsi, ariko muri domaine y'abakapenta cyangwa se y'abastilfix, ukisanga mu kiyede. Urumva nawe ugereranyije ubusikama aho bushoboka cyane ni Dubai, bitewe n'abantu benshi bariyo n'amakampani menshi ariyo, abariyo bashaka gusikaminga abantu babyifashisha bagira gute, basikaminga nyine abantu. Ariko Qatar ugenda nyine biciye mu mucyo, usibye kubanza ugafata amahugurwa igihe runaka. None se ari ukujya Qatar no kujya Dubai ni hehe byoroshye mu kubona visa? Aho byoroshye mu kubona visa, ubundi Dubai ho nta mananiza namwe ari kuri visa. Nta mananiza namwe Dubai bashyira kuri visa. N'ubu ngubu none turi ku cyumweru, uyishatse ejo ku wa mbere, ku wundi wa mbere wazaba waragezeyo. Kubera iki? Bakeneye abamani power benshi. Urumva? Bakeneye. Noneho iyo ari visa yo mu bwubatsi bayiguha vuba, babyitaho cyane kurusha indi visa y'ubwoko bwose washaka. Qatar nk'umunyarwanda uzi ko kubona visa biroroshye naho cyane, usibye ko na n'ubu ahubwo Qatar biri mu bihugu bigera muri bingahe ujyamo uri umunyarwanda batagusabye visa. Ari passport gusa, ariko nanone ukagaragaza icyo uzajya gukorayo ndetse n'igihe uzamara n'amafaranga azaba agutunze. Rero ahoroshye kubona visa yo gukora ni Dubai, ariko iyo visa ikaba ari visa yo mu bwubatsi nanone. Niyo hari ikindi wambaza. Ubuzima bwa Dubai n'ubwa Qatar ni ubuhe buzima buhenze? Ni ubuhe buzima umuntu wese yabasha kubamo bitamuvunnye cyane, bitamusabye gutanga ibitambo byinshi? Niba ushobora gusevinga amafaranga menshi. Aho wasevinga amafaranga menshi, ntabwo nabaye Qatar, ariko ubwo mpita mfata urugero rw'uko nabaye Dubai ukuntu byari bimeze. Aho wasevinga amafaranga menshi ni muri Qatar, kuko wowe niyo bakubwira amadolari 700 kuri kontra ya Qatar barayaguha.
amadolari 500 barayaguha, cyangwa se ni ukuvuga ngo amafaranga ari kuri kontara ho Qatar barayaguha, mu gihe Dubai ibiri kuri kontara ntaho biba bihuriye. Amafaranga wenda bakubwira ati ni 2,000 by'idirihamu, ni 3,000 by'idirihamu, bifite nko mu bihumbi nko mu bihumbi 900 wenda ni urugero, ariko ukaza gusanga amafaranga ukwezi kuzajya kurangira batayaguhaye. Aho wasevinga amafaranga menshi ni muri Qatar, kuko ari kuri kontara barayaguha, mu gihe Dubai ari kuri kontara ntaho baguha, ahubwo ukarwana n'ubuzima. Uko nguko nari nshaka gushyira umucyo ku bibera Dubai, ariko ndi kubigerageza. Utarasoza, urabona ushobora kwaka visa ugiye Dubai uvuga ko ugiye gukora ikiyede, uramutse se ugeze icyo kiyede ukagikatira, ahubwo ugahita wigira mu kandi kazi, ibyo byashoboka? Visa rero kampani iba yayiguhesheje ni nayo uba usanze. Kuyikata byakunda nyine ukabaho nk'umuntu, ariko nabwo uhigwa, kuko umubosi ahita akoresha uburyo bwose agushyira nko muri absconding, kuko aba afite passport number yawe, agushyira muri absconding nyine, ukaba waramucitse, wenda wanabona n'akandi kazi pembeni, ariko ka main devre kumwe nyine ujya guhagarara ahantu ka kazi ko ku munsi. Ntabwo rero kubera ibyangombwa byawe visa yawe ibice biri muri system y'igihugu ko iri muri company runaka, nta kandi kazi wahita ubona keza ko mu yindi company. Wabaho nyine nk'umurara wihigishiriza, ariko none isaha mwakwitana na police ya passport yawe se hari ikibazo? Ufite passport yawe aho ntari, nta muntu wayikwawe, nta muntu wigeze uyihereza, wowe wahageze gusa ukayibima ukahita unabayoba, ariko mu kwaka visa ubanza ukamwohereza passport yawe, photocopy cyangwa photocopy. Ni photocopy, kandi akeka iyo photocopy ariyo yanakoresha mu kugushyira muri absconding. Ukaba ufite PIN number yawe, passport number, biba byoroshye cyane kugushyira muri absconding, kandi aba afite na visa na kontara mwagiranye. Aho ngaho buri fugitive kabisa ubuhigwa bya hatari. Nguko numva bihagije. Murakoze cyane gukurikirana ikiganiro cyacu, twari kugereranya hagati ya Qatar se na Dubai, niho umuntu yajya gushakira ubuzima. Murakoze nawe utaha. Ubuntu Empire. By Bolingo Bomuntu. From Rwanda to the world, let's go. Scrolling on my phone one day, searching for something